reka banze ngo sihuze we dutangiranye urugendo rwo kwiga igifaransa ubu tujya guhera ku isomo rya mbere tuzagira amasomo menshi atandukanye wowe icyo usabwa kora sabusikarayibe kugira ngo andi masomo yacu yose uzajye uyabona uko tuyashyizeho iri ni isomo rya mbere sipiki fureshi lesoni lani fureshi thuro kinyarwanda ni ukuvuga ngo tuzajya twiga igifaransa ariko twifashishije ikinyarwanda tuyujuje mu kinyarwanda kanda subscribe hano ngiyi hasi nurangiza uraza kubona inzogera nayo yikandeho ubundi ujye ku ijambo oru bivuze ngo amasomo yose tuzajya dushyira kuri cano yacu uzajya uhita uyabona reka dutangire ijambo rya mbere tujye kwiga se bose bose ubwo uragisubiramo kugira ngo wumve nawe ukuntu rivuga urimenyere bose bose aribyo bivuga guhanagura ukoresheje uburoso bose guhanagura ukoresheje uburoso noneho ahangaha turavuga ngo jome bonse lesheve je me jome les resheve ubwo ni nko gusokoza imisatsi ukoresheje iki ikiroso hari abantu bakoresha ikiroso basokoza imisatsi ni ngo iyo byabaye se brose ari byo byara jome bronse biba bivuze ngo wowe uri kwikorera igikorwa nta muntu uri kuguhanagura cyangwa se uri kugusokoza uri kwisokoza icyo gihe uzavuga uti jome brose resheve sheve ni imisatsi ijambo rya kabiri se dushe dushe niba uri kwitegereza neza muri iri jambo harimo ijambo usanzwe dushe none hano batubwiye igikorwa dushe kujya muri dushe koga nibyo twita dushe hano tukagira urugero je me douche le matin bivuze ngo njya muri douche mu gitondo me douche le matin nawe n'ujye ushaka kubivuga mu gifaransa uzajya ubyigana uku je me douche le matin ikindi gikorwa hano dufite Se lave. lave koza cyangwa se kumesa gufura nibyo twita lave hano tukagira urugero ruvuga ngo les vêtements. lave les levetement voyen lave les vêtements. nizere ko nawe uri kugira ngo umenyere kuvuga aya magambo mu gifaransa ari byo bivuze ntabwo twavuga ngo ni ukoza imyenda ubwo dukita tuvuga ko ari ukumesa imyenda cyangwa se gufura imyenda ariko uvuze ngo rave enampfa ampfa ni umwana byaba ari iki koza umwana rave enampfa ni ukuvuga ngo igikorwa ni rave ugashyiraho icyo ushaka kuvuga isin uzavo pagitire parture kugenda uh, iki gikorwa kugenda tuvuga parture ariko ukoresheje i verbe parture ntabwo ushyiraho ahugiye aha biba bishatse kuvaga ngo wenda ndagiye uragiye aragiye urugero hano kuri ngewe nzavuga ngo je par. je pars mento na ndagiye ubungubu aho ngiye ntabwo undi uhashyireho n'injya kuvuga aho ngiye hari yindi verbe nzakoresha ariyo bita are are aho tuvuga ngo je vais au machin ngiye ku isoko ariko ivuze ngo ndagiye gusa biba bihagije jupare aha dufite irindi jambo sheke sheke igifaransa ntabwo gikomera kugisoma kuko usoma ibyo ureba ahanini sheke ariyo bita sheke turayizi muri banki iyo ugiye muri banki baguha iki baguha sheke ukandikaho amafaranga ushaka kubikura ugahereza wabandi ubishinzwe akayakubikura akayaguha ubwo ni ka gapapuro bandikaho iki amafaranga iyo bagiye kubikuza muri banki hano dufite urugero puije rocheqe hmm. silvou plar iyi silvou plar tuyikoresheho turi gusaba ibintu runaka tukayongeraho hano yari ari kuvuga ngo twije nshobora avoir kubona sheke avoir locheke nshobora kubona sheke silv plar aha tukagira irindi jambo soantisi santsi mirongo itandatu na gatandatu soiantisi ni umubare vale. mirongo itandatu na gatandatu ubwo ni kuvuga ngo iyo dufite soixante tugenda twongeraho u d tri soxate un soxanted soixantitroi soixanti qatre ugakomeza A -il, vous il reste hasigaye reste il il reste 66 minutes ok il reste 66 minutes il reste 66 minutes. il, reste, il reste, 66 minutes soixante de minutes, 66 minutes. socante diseti aha twabonye 66 hejuru aha 66 sisisi noneho tubonye socante diseti hajeho socante disisi iyo ari socante ubwo ni mirongo irindwi mirongo irindwi ubwo twafashe 60 mirongo itandatu twongeraho icumi disi biba mirongo irindwi twongeraho karindwi biba mirongo irindwi na karindwi

conte conte umundi ukubara qe v wit employe urabona ko hano hasoza te aha hagahita hatangira inyajwi hano nubanga iyo tugiye gusoma turabifatanya lantreprise conte qae v wit employe employe ni abakozi

ko ari 80 no, none twongeyeho icumi dis ubwo bibari mirongo icyenda noneho mirongo icenda n'icyenda bizaba evidinef 19 9 euf mirongo icyenda n'icyenda aha tukagira urugero ruvuga ngo mongrapere grapere Graper ni sogokuru granpere sogokuru ka trove disineva disineva aha ni f iyo ihise ikurikirwa n'inyajwi kubibona ko iyi a itangiywe n'inyajwi duhitaho tubifatanya tugasoma disineva ka trove disineva ubwo sogo kuru afite imyaka ingahe mirongo icyenda n'icyenda aha dufite irindi jambo cente cente ijana noneho hano tukagira urugero c cente et murabona ko arasoza yate hagatangira inyajwi e ubwo nidusoma turabifatanya tuvuge ngo c cente et honts eho ni ubwoko tuvuga rwanda rwanda ni frankis amayero amayero akoreshwa i burayi c sante ro ngo ni amayero ijana nawe ujye usubiramo rwose kugira ngo aya magambo ujye wimenyera kuyavuga uko ugenda uyahepeta uyasubiramo niko ugenda uyamenyera uyavuga uyafata mu mutwe sale amanje sale amanje ibi washoboraga kubibona ariko utazi ko wabyandika cyangwa se ko wabisoma icyumba cyo kuriramo Salle à manger. Je Ici nous avons un exemple. La salle à manger est à côté, à côté, de la cuisine. À côté ni iruhande, ok, voyez. La cuisine ni dikon. Donc Nous avez Salle à manger, iri et

ici isi ntizavuye ngo egisampule ntudevon libererai kuribera ikintu ni ukukireka abandi bakagikoresha wari ugifite wenda uri kugikoresha none urakiribeye baragikoresha dushobora kuba twari kuba turi muri sare sare y'ubukwe turi gukoreramo inama cyangwa se ibindi twageraho abageni bakaza tukayiribera tukayivamo

Maison ni inzu. Hano du C'est une jolie maison. Ni inzu. Et même joli ni nous Tiens, on va se mener Tu veux dire joli. Gigi, joli. C'est une jolie maison. Et vous ni inzu nziza. Ici, nous avons l'autre mot exercice. Exercice. Oumitozo. Exemple, le professeur, voyez, le professeur a corrigé cet exercice. Professeur Yakosoye Uyumitozo, exercice. Écoutez, écoutez, kumva. Exemple ici, j'aime écouter, munda kumva, aimer, nous la radio radio avant mbere d'aller yokuja dormir gusinzira cyangwa se kuryama j'aime écouter la radio avant d'aller dormir ngonda kumba radio mbere yokuja hehe gusinzira cyangwa kuryama ici nous avons l'autre mot anniversaire anniversaire umunsi w'amavuko buri wese arabimenyeriye dukunda kuvuga anniversaire anniversaire niibi ngibi egxemple ici jeve a ini fete d'anniversaire sesoir ni ukuvuga ngo hari fete d'aniversare sesoire bivuze ngo ndajya mu munsi mukuru canga se muri fete y'umunsi w'amavuko muri uyu mugoroba

Kujamuzabukuru l'année prochaine. Nous pouvons Azajamuzabukuru l'année prochaine. Oumaka utaha. L'année prochaine. Onaaka uta. Mon père va prendre sa retraite l'année prochaine. Papa. Azajamuzabukuru. Mmakujizute. Utaha. Ici nous avons l'autre mot. Pijama. pijama ubwoko bw'umwambaro bararamo pijama murabizi umyambaro uraramo hari imyambaro yabugenewe bararamo yitwa pijama niwo wuyu hano rero jemi mon pijama je suis allé me coucher aha sekusheni ni kuryama mekuche ni kuryama ubwo ni ngewe uri buryame

merisiboku mesherizami tuzongera guhura ubutaha mu isomo rya kabiri nzabaha amasomo menshi ashoboka nawe n’ujye ugira ikibazo ujye wandika muri comment kuri cano yanjye nzajya nkusubiza ikibazo ufite murakoze